Yesu nashimwe bene data nonge nanone kuba ikaze muri gahunda yo gusoma Bibiliya. Turi mu gitabo cya kabiri cya Samweli igice cya 14. Aravuga ngo Abusalomu yiyunga na Dawidi. Bukeye Yowabu mwene Seruya amenya ko umwami akumbuye Abusalomu. Yowabu ahera ko tuminwa itekowa avanayo umugore w'umunyabwenge aramubwira ati, ndakwinginze ihindure nk'uwirabuye, wambara umwambaro w'ubwirabure kandi we kwihezura, ahubwo use n'umugore umaze igihe kirekire wiraburiye banyakwigendera, maze ujye ibwami, uku aba ariko ubwira umwami. Yowabu ahera ko amubwira ibyo ari buvuge. Nuko umugore w'itekowa agitangira kuvugana n'umwami yikubita hasi yubamye, aramuramya aravuga ati, ntabara nyagasani. Umwami aramubaza ati, ubaye ute? Aramusubiza ati, ndi umupfakazi rwose, umugabo wanjye yarapfuye, kandi umuja wawe nari mfite abana b'abahungu 2. Bukeye bombi bajya ku gasozi barwanirayo, kandi nta wari uhari wo kubakiza. Nuko umwe asogota undi aramwica. None sinakubwira umuryango wose uhagurukiye umuja wawe, kandi baravuga ngo nintange gatozi bamuhora mwene se yishe, ngo kuko bagiye kurimbura umuragwa nawe, uko niko bashaka kuzimya ikara nsigaranye, ngo badasigira umugabo wanjye izina cyangwa umwuzukuru ku isi. Umwami abwira uwo mugore ati, hoshi isubira iwawe ndi butegeke ibyawe. Uwo mugore w'itekowa abwira umwami ati, mwami nyagasani, icyaha kibe kuri jye no ku nzu ya data, umwami ye kubwibwaho n'urubanza ndetse n'ingoma ye. Umwami aravuga ati, nihagira ukubwira ijambo ryose umunzanire, ntazagusubiraho ukundi. Umugore ahera ko aramubwira ati, ndakwinginze nyagasani, ibuka Uwiteka Imana yawe, kugira ngo umuhozi atazongera kurimbura ukundi bakica umuhungu nsigaranye. Umwami aramusubiza ati, ndahiye Uwiteka uhoraho, nta gasatsi na kamwe k'umuhungu wawe kazagwa hasi. Uwo mugore aravuga ati, ndakwinginze umuja wawe ngire icyo mbwira umwami databuja. Ati, ngaho mbwira. Umugore aravuga ati, niki cyatumye urundurira iyo nama ku bantu b'Imana? Kuko umwami niba avuze iryo jambo asa n'utsinzwe n'urubanza, kuko umwami atagaruye umuntu we yirukanye. Twese tuzapfa duse n'amazi amenetse hasi atakiyorwa ukundi. Kandi Imana nayo ubwayo ntihutiraho gukuraho ubugingo, ahubwo ishaka uburyo kugira ngo uwirukanywe ataba uciwe nayo. Nuko none nzanywe no kukubwira iryo jambo, kandi igitumye nza bitewe n'uko abantu banteye ubwoba. Umuja wawe niko kugira nti, ngiye kwivuganira n'umwami, ahari umwami yakwemera gukora icyo umuja we amusabye. Umwami ari bwumvire umuja we, amukize uwo mugabo washatse kunzimburana n'umwana wanjye, kugira ngo atuvane muri gakondo y'Imana. Nuko umuja wawe ndavuga nti, ndakwinginze ijambo umwami databuja ari buvuge ribe iryo kumpumuriza, kuko umwami nyagasani umeze nka marayika w'Imana, guhitamo ibibi n'ibyiza. Kuko umwami nyagasani umeze nka marayika w'Imana, guhitamo ibibi n'ibyiza. Nuko Uwiteka Imana yawe igumane nawe. Maze umwami asubiza uwo mugore ati, ndakwinginze numvishe ijambo ryose nkubaza. Umugore aramusubiza ati, umwami databuja narivuge. Umwami aramubaza ati, mbese ufatanije nawe Yowabu muri ibyo byose? Umugore aramusubiza ati, ndahiye ubugingo bwawe mwami nyagasani, ntawabasha gukebereza iburyo cyangwa ibumoso, kugira ngo abe ku ijambo ryose umwami databuja avuze. Koko umugaragu wawe Yowabu niwe wategetse umuja wawe, kandi niwe wambwiye ayo magambo yose, kugira ngo bihinduke ukundi. Nicyo cyatumye umugaragu wawe Yowabu agenza atyo. Kandi databuja ni umunyabwenge bumeze nk'ubw'amarayika w'Imana, akamenya ibiri mu isi byose. Hanyuma umwami abwira Yowabu ati, umva ye, ayo magambo ndayarangije. Nuko genda ugarure uwo muhungu Abusalomu. Yowabu yikubita hasi yubamye imbere y'umwami, aramuramya aramushima. Yowabu aravuga ati, ubu umugaragu wawe menye ko ngutonyeho mwami nyagasani, kuko wakoreye umugaragu wawe icyo ngusabye. Yowabu ahera ko arahaguruka ajya i Geshuri, azana Abusalomu i Yerusalemu. Maze umwami aravuga ati, nasubire mu rugo rwe, ariko ntazanca iryera. Nuko Abusalomu asubira mu rugo rwe, ntiyabonana n'umwami.
kandi mu Bisirayeli bose ntawashimwaga nka Abusalomu kubw'ubwiza bwe. Uhereye mu bworo bw'ikirenge ukageza mu gihorihori nta nenge yamubonekagaho. Uko umwaka utashye yikemuzaga umusatsi kuko wamuremereraga, nicyo cyatumaga awukemuza. Kandi iyo yawukemuzaga yarawugeraga ukaba shekeli 200 ukurikije urugero rw'umwami. Kandi Abusalomu abyara abana b'abahungu 3 n'umukobwa witwaga Tamari, yari umukobwa w'uburanga. Nuko Abusalomu amara imyaka 2 i Yerusalemu adaca iryera umwami. Bukeye Abusalomu atumira Yowabu ngo amutume ku mwami, yanga kumwitaba. Yongera kumutumira ubwa kabiri, nabwo yanga kumwitaba. Nicyo cyatumye abwira abagaragu be ati, umva, umurima wa Yowabu uhereranye n'uwanjye kandi kandi afitemo sayiri, nimugende muzitwike. Nuko abagaragu ba Abusalomu baragenda barazikongeza. Yowabu arahaguruka ajya kwa Abusalomu aramubaza ati, niki cyatumye abagaragu bawe bantwikira umurima? Abusalomu asubiza Yowabu ati, nuko nagutumiye ngo wende hano ngutume ku mwami ngo umumbarize uti, nazanywe n'iki cyambanye i Geshuri? Icyandutiraho nuko mba narigumiyeyo kugeza ubu. Nuko reka mbonane n'umwami, niba hariho gukiranirwa muri jye agice. Nuko Yowabu ajya ibwami abibwira umwami, maze umwami atumira Abusalomu aramwitaba. Ageze imbere y'umwami yikubita hasi yubamye, umwami aramusoma. Tugeze ku gice cya 15, haravuga ngo Abusalomu agandisha abantu. Hanyuma y'ibyo Abusalomu yituganiriza igare n'amafarashi n'abagabo 50 bo kumwiruka imbere. Kandi Abusalomu yajyaga azinduka kare agaragara iruhande rw'irembo ku karubanda. Maze umuntu wese iyo yabaga afite urubanza rukwiriye kuburanirwa ku mwami, Abusalomu yaramuhamagaraga akamubwira ati, uri uwo mu uwe mudugudu? Nawe ati, umugaragu wawe ndi uwo mu muryango naka wa Isiraheli. Abusalomu akamubwira ati, umva, urubanza rwawe ni rwiza kandi ruraboneye, ariko nta muntu umwami yashyizeho kumva ibyawe. Kandi Abusalomu akongera ati, yemwe, yaba naragizwe umucamanza wo muri iki gihugu, umuntu wese wagize impamvu yose cyangwa urubanza akansanga, namuciriye urubanza rutabera. Iyo hagiraga umuntu umwegera kumuramya, yaramburaga ukuboko kwe akamufata akamusoma. Uko niko Abusalomu yagenzaga Abisiraheli bazaga kuburanira umwami bose. Nuko Abusalomu yigarurira imitima y'Abisiraheli. Hashize imyaka 4, Abusalomu abwira umwami ati, ndakwinginze nyemerera njye guhigura umuhigo nahigiye Uwiteka i Heburoni. Umugaragu wawe nahize umuhigo ubwo nari ntuye i Geshuri muri Siriya, naravuze nti, Uwiteka naramuka anshubije i Yerusalemu niko nzakorera Uwiteka. Umwami aramusubiza ati, genda amahoro. Nuko arahaguruka ajya i Heburoni. Bukeye Abusalomu yohereza abatasi mu miryango ya Isirayeli yose kwamamaza ubutumwa ngo, nimwumva ijwi ry'ikondera muzahereko muvuge muti, Abusalomu yimye i Heburoni. Kandi muri iryo genda rya Abusalomu yajyanye n'abagabo 200 abanye Yerusalemu bahamagaye kugenda, bagenda batagira uburiganya ntacyo bazi. Maze Abusalomu atumira Ahitofeli w'Igilo, umujyanama wa Dawidi, ava mu mudugudu w'iwabo i Gilo mu gihe Abusalomu yatambaga ibitambo. Nuko ubugome buragwira kuko abantu biyongeraga kubana na Abusalomu uko bukeye. Umurongo wa 13, igice cya 15 havuga ngo guhunga kwa Dawidi. Bukeye haza intumwa kuri Dawidi ivuga iti, imitima y'Abisirayeli ikurikiye Abusalomu. Nuko Dawidi abwira abagaragu be bose bari kumwe nawe i Yerusalemu ati, nimuhaguruke duhunge, nitudahunga nta n'umwe muri twe uri burokoke Abusalomu. Mubanguke kugenda atadufata vuba akatugirira nabi, bigatuma arimbuza umurwa inkota. Abagaragu b'umwami baramusubiza bati, abagaragu bawe twiteguye gukora icyo umwami databuja ashaka cyose. Nuko umwami asohokana n'abo mu rugo rwe bose bamukurikiye, ariko umwami asigaye abagore 10 b'inshoreke bo kurinda urugo. Umwami arasohoka, abantu bose baramukurikira, bagera i Betimeruhaki batindayo. Nuko abagaragu be bose baramushagara, kandi abakereti bose n'abapereti bose n'abagiti bose uko ari 600
abari bavuye i Gati bamukurikiye banyura imbere y'umwami. Maze umwami abaza Itayi w'Umugiti ati, wowe niki gitumye ujyana natwe? Subirayo ugumane n'umwami, kuko ari umunyamahanga waje uciwe. Subira iwawe. Mbese ko waje ejo, none nabasha nte kukubwira ngo uzererane natwe hirya no hino, ubwo ngiye kujya aho mbonye hose? Subirayo usubiraneyo na bene so. Imbabazi n'ukuri bibane nawe. Itayi asubiza umwami ati, ndahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bw'umwami databuja, aho umwami databuja azaba ni kuba gupfa cyangwa kuba muzima, aho niwe umugaragu wawe nzaba. Dawidi abwira Itayi ati, genda wambuke. Nuko Itayi w'Umugiti yambukana n'abantu be bose n'abana bari kumwe nawe. Igihugu cyose gicura umuborogo n'ijwi rirenga. Abantu bose barambuka, kandi n'umwami yambuka akagezi kitwa Kidironi. Nuko abantu bose barambuka berekeye inzira ijya mu butayu. Kandi Sadoki nawe azana n'Abalewi bose bahetse isanduku y'isezerano ry'Imana. Batereka hasi iyo sanduku y'Imana, maze Abiyatari arazamuka kugeza aho abantu barangirije kuva mu murwa. Umwami abwira Sadoki ati, subiza isanduku mu murwa. Nindamuka mbonye imbabazi ku Uwiteka azangarurayo, kandi azanyiyereka n'ubuturo bwe. Ariko nambwira atya ati, sinkwishimira, dore ndi hano nagenze uko ashaka. Umwami abwira Sadoki umutambyi ati, aho nturi bamenya? Subira mu murwa amahoro n'abahungu bawe bombi, Ahimasi umwana wawe na Yonatani umwana wa Abiyatari. Dore nzategerereza ku byambu byo ku ishyamba, kugeza aho muzantumiraho inkuru z'impamo. Sadoki na Abiyatari niko guheka isanduku y'Imana bayisubiza i Yerusalemu bagumayo. Dawidi aterera aho bazamukira ku musozi wa Elayono, agenda arira ikijyaruguru. Yaratwikiriye umutwe adakwese, kandi n'abari kumwe nawe bose bitwikira imitwe bazamuka barira ikijyaruguru. Maze umuntu abwira Dawidi ko Ahitofeli ari umwe mu bajyanama z'ubugome ufatanyije na Abusalomu. Dawidi arasenga ati, Uwiteka ndakwinginze, hindura inama za Ahitofeli ubusa. Dawidi ageze mu mpinga y'umusozi aho bajyaga basengera Imana, Hushayi w'Umwaruki aza guhura nawe ashishimuye umwambaro we, igitaka kiri ku mutwe. Dawidi aramubwira ati, nitujyana uzandushya, ariko nusubira mu murwa ukabwira Abusalomu uti, nzaba umugaragu wa Nyagasani, nk'uko nari umugaragu wa so mu gihe gishize, nanone niko nzaba umugaragu wawe. Nuko uzajye undogoyera inama za Ahitofeli, mbese ntuzaba uri kumwe na Sadoki na Abiyatari b'abatambyi? Nuko nubwira ijambo ryose wumva ibwami uzajya uribwira Sadoki na Abiyatari b'abatambyi, kandi bafiteho abahungu babo bombi, Ahimasi mwene Sadoki na Yonatani mwene Abiyatari. Abo nibo muzajya muntumaho mumbwira ibyo muzumva byose. Nuko Hushayi inshuti ya Dawidi ajya mu murwa, maze Abusalomu ajya i Yerusalemu. Igice cya 16. Siba afasha Dawidi kandi abeshyera Mefibosheti. Dawidi amaze kurenga mu gahingaho gato, ahura na Siba umugaragu wa Mefibosheti, azanye indogobe ebyiri ziriho amatandiko, kandi zikoreye amarobe y'imitsima 200 n'amaseri y'inzabibu zumye 100 n'ayandi 100 y'imbuto zo mu cyi n'imvumba ya vino. Umwami abaza Siba ati, ibi ni iby'iki? Siba aramusubiza ati, indogobe nizo guheka abo mu rugo rw'umwami, imitsima nayo n'imbuto zo mu cyi ni amafunguro y'abahungu, kandi vino niyo bazajya babwira isari mu butayu bakayinywa. Umwami aramusubiza ati, mbese mwene shobuja ari he? Siba ati, dore ab'i Yerusalemu, kuko yavuze ati, ubu inzu ya Isirayeli izansubiza ku ngoma ya data. Umwami abwira Siba ati, ubu nkugabiye ibya Mefibosheti byose. Siba aravuga ati, ngukuriye ubwatsi mwami Nyagasani, ndagahora ngutonaho. Umurongo wa 5 ku gice cya 16 haravuga ngo Shimeyi atuka Dawidi. Umwami ageze i Bahurimu, abona haturutse umugabo mu muryango wa Sawuli witwaga Shimeyi mwene Gera, arasohoka azamutuka. Atera Dawidi amabuye n'abagaragu b'umwami Dawidi bose, kandi abantu bose n'abanyambaraga bose bari bamukikije iburyo n'ibumoso. Shimeyi aramutuka ati, genda wamwicanyi we wa kigoryi we, Uwiteka yakugaruyeho amaraso y'inzu ya Sawuli yose, wizunguriye ugatwara,
none Uwiteka yagabiye Abusalomu umuhungu wawe ubwami bwawe, kandi dore nawe uzize igomwa ryawe kuko uri umwicanyi. Abishayi mwene Seruya abaza umwami ati, ariko ni iki gituma tureka iyo mbwa y'intumbi agatuka umwami databuja? Ndakwinginze reka nambuke muce igihanga. Umwami aravuga ati, mpuriye he namwe yemwe bene Seruya? Arantuka kuko Uwiteka ari we wamubwiye ati, tuka Dawidi. None ninde wabasha kumubuza? Ati, ariko ibyo ubitewe n'iki? Maze Dawidi abwira Abishayi n'abagaragu be bose ati, murareba uko umuhungu wanjye nibyariye agenza ubugingo bwanjye. Mbese uwo Mubenyamini ntiyarushaho? Nuko nimumureke yitukire, kuko Uwiteka yabimutegetse. Ahari Uwiteka azareba inabi ngirirwa, kandi Uwiteka azanyitura ibyiza kubw'iyo mivumo yamvumye uyu munsi. Nuko Dawidi n'abantu be bakomeza inzira. Shimeyi nawe aca mu ibanga ry'umusozi amwitegeye, agenda amutuka umugenda, amutera amabuye n'umukungugu. Hanyuma umwami n'abantu bari kumwe nawe bose bajya muri Ayefimu aruhukirayo. Umurongo wa 15 ku gice cya 16 havuga ngo Abusalomu agisha Ahitofeli inama. Ariko Abusalomu n'abantu ba Isirayeli bose bajya i Yerusalemu, na Ahitofeli ari kumwe nawe. Maze Hushayi w'Umwaruki inshuti ya Dawidi aza kwa Abusalomu, abwira Abusalomu ati, umwami aragahoraho, umwami aragahoraho. Abusalomu abaza Hushayi ati, mbese izo nizo mbabazi ugiriye inshuti yawe? Icyakubujije kujyana n'inshuti yawe ni iki? Hushayi abwira Abusalomu ati, reka da, ahubwo utoranyijwe n'Uwiteka n'abantu n'Abisirayeli bose nzaba uwe, utoranyijwe n'Uwiteka n'abantu n'Abisirayeli bose nzaba uwe, kandi nzagumana nawe. Ikindi kandi, ninde nkwiriye gukorera? Sinkwiriye gukorera umwana we? Uko nakoreraga so niko nzagukorera. Maze Abusalomu abwira Ahitofeli ati, tugira inama uko twagenza. Ahitofeli abwira Abusalomu ati, taha ku nshoreke za so yasize mu rugo, maze Abisirayeli bose bazamenya ko wazinutswe so cyane. Nuko abazaba bari kumwe nawe bose bazahama bakomere. Nuko babambira Abusalomu ihema hejuru y'inzu. Abusalomu aherako ataha kuri izo nshoreke za se, Abisirayeli bose babireba. Kandi inama Ahitofeli yagishwaga muri iyo minsi bazemeraga nk'izo bagiriwe n'Imana. Uko niko inama za Ahitofeli zameraga yagiriye Dawidi kandi na Abusalomu. Igice cya 17 havuga ngo Hushayi arogoya inama za Ahitofeli. Ahitofeli arongera abwira Abusalomu ati, reka ntoranye ingabo inzovu imwe n'ibihumbi 2, mpaguruke nkurikire Dawidi muri iri joro. Kandi ndamugwa igituma arushye, amaboko ye atentebutse. Ndamutera ubwoba, maze abantu bari kumwe nawe bose bahunge, mpereko nica umwami wenyine. Maze nzakugarurira abantu bose. Nuko nubona uwo muntu ushaka uzaba ugaruye bose, maze abantu bose bazabe amahoro. Abusalomu ashima iyo nama cyane, n'abatware ba Isirayeli bose barayishima. Abusalomu aravuga ati, none nimumumagarire Hushayi w'Umwaruki, nawe twumve icyo avuga. Maze Hushayi yitabye Abusalomu. Abusalomu aramubwira ati, Ahitofeli yatubwiye ibi n'ibi, mbese dukora uko yavuze? Niba atari uko tubwire nawe. Hushayi asubiza Abusalomu ati, inama Ahitofeli yagiye kuri ubu si nziza. Kandi ati, uzi so n'ingabo ze ko ari abanyambaraga, kandi ubu baratse mu mitima yabo nk'idubu yakiwe abana bayo ku gasozi. Kandi uzi so ko ari intwari, ntagomba icumbi mu bantu. None ubu yishe mu mwobo cyangwa ahandi. Nuko nihagira bamwe bapfa bagitangira kurwana, uzabyumva wese azagira ati, hapfuye benshi bo mu bakurikiye Abusalomu. Bizatuma umuntu wese naho ari intwari ifite umutima nk'uw'intare ahamuka, kuko Abisirayeli bose bazi so ko ari umunyambaraga, kandi nabo bari kumwe ko ari intwari. Ahubwo jyewe inama nkubwira niyi, teranya Abisirayeli bose uhereye i Dani ukageza i Berisheba, bangane n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja ubwinshi. Kandi nawe ubwawe uzatabarane nabo. Tuzamurasukiraho aho yazaba ari hose, tumutonde nk'ikime uko gitonda ku isi. Nuko uhereye kuri we ukageza ku bantu bari kumwe nawe bose, ntituzasigaza n'umwe. Kandi naramuka agiye mu mudugudu, nabwo Abisirayeli bose bazazana imirunga,
dukururire uwo mudugudu mu mugezi kugeza aho hatazabonekayo akabuye na kamwe. Nuko Abusalomu n'abantu ba Isirayeli bose baravuga bati inama ya Hushayi w'Umwaruki iruse inama ya Ahitofeli, kuko Uwiteka yagambiriye kurogoya inama nziza ya Ahitofeli kugira ngo Uwiteka atere Abusalomu ibyago. Umurongo wa 15 ku gice cya 17 bavuga ngo bazanira Dawidi inkuru z'izo nama. Maze Hushayi abwira Sadoki na Abiyatari b'abatambyi ati inama Ahitofeli yagiriye Abusalomu n'abatware ba Isirayeli niyi, ariko jyeweho namugiriye ntya na ntya. Nuko none mutume kuri Dawidi vuba muti iri joro nturare ku byambu byo ku butayu, ahubwo ntihagire ikikubuza kwambuka, kugira ngo umwami atamiranwa n'abo bari kumwe bose. Kandi Yonatani na Ahimasi babaga Enirogeli, umuja akajya aza kubabwira, nabo bakajya babibwira umwami Dawidi, kuko batari bakwiriye kwinjira mu murwa ku mugaragaro. Ariko umuhungu arababona abibwira Abusalomu, bagenda bihuta bombi bagera ku mugabo w'Ibahurimu wari ufite iriba mu rugo rwe barijyamo. Maze umugore asingira igipfundikizo agipfundikiza ku munwa w'iriba, hejuru yacyo asanzaho ingano zisekuye, ntihagira ikimenywa. Hanyuma abagaragu ba Abusalomu binjira mu rugo, basanga uwo mugore, baramubaza bati Ahimasi na Yonatani bari? Umugore arabasubiza ati bakutse akagezi. Nuko babashatse barababura, basubira i Yerusalemu. Bamaze kugenda abandi bakuka mu iriba, baragenda babibwira umwami Dawidi bati nimuhaguruke mwambuke uruzi vuba, kuko Ahitofeli yabagiriye inama atyo zo kubarwanya. Nuko Dawidi ahagurukana n'abantu bari kumwe nawe bose, bambuka Yorodani, umuseke utambika, nta n'umwe muri bo wari utarambuka Yorodani. Ariko Ahitofeli abonye ko badakurikije inama ye, ashyira amatandiko ku ndogobe ye, arahaguruka ataha iwe mu mudugudu w'iwabo, atunganya inzu ye, yiyahuza umugozi, arapfa. Bamuhamba mu gituro cya se. Nuko Dawidi ajya i Mahanayimu, Abusalomu nawe yambuka Yorodani ari kumwe n'Abisirayeli bose. Maze Abusalomu agira Amasa umugaba w'ingabo ze mu cyimbo cya Yowabu. Kandi Amasa uwo yari umwana w'umugabo witwa Itura w'Umwisiraheli, waryamanye na Abigayili mwene Nahashi, murumuna wa Seruya nyina wa Yowabu. Abisirayeli na Abusalomu bagerereza mu gihugu cy'i Galeyadi. Hanyuma Dawidi ageze i Hamanayimu, Shobi mwene Nahashi w'i Raba y'Abamoni, na Makiri mwene Amiyeli w'i Rodebari, na Barizirayi w'Umunyagaleyadi w'i Rogelimu bamuzanira amariri n'inzabya n'inkono n'ingano na sayiri n'ifu n'ingano zikaranze n'ibishyimbo n'udushyimbo duto n'inkori zikaranze n'ubuki n'amavuta n'intama n'amavuta akuze bihawe Dawidi nabo bari kumwe ngo babirye, kuko bari bavuze ngo abantu barashonje bararuha bicirwa n'umwuma mu butayu. Igice cya 18 Abisirayeli barwana n'aba Dawidi, Abusalomu agwayo. Maze Dawidi abara abantu bari kumwe nawe, abaha abatware bo gutwara imitwe y'ibihumbi n'abo gutwara iy'amagana. Dawidi aherako agaba ingabo igice cya 3 agiha Yowabu, ikindi agiha Abishayi mwene Seruya mwene se wa Yowabu, ikindi gice cya 3 agiha Itayi w'Umugiti. Umwami abwira abantu ati nanjye ubwanjye sindi bubure gutabarana namwe. Abantu baramuhakanira bati wowe nturi butabare, kuko niduhunga batazatwitaho, ndetse n'ubwo igice cya 2 cy'abantu bacu cyapfa nabwo ntibatwitaho, kuko uwanye n'abantu bacu inzovu, ahubwo ibyarutaho nuko wakwitegura kudutabara uturutse mu mudugudu. Umwami arababwira ati ikibabereye icyiza nicyo ndi bukore. Nuko umwami ahagarara mu bikingi by'amarembo, ingabo zose zirasohoka amagana n'ibihumbi. Maze umwami yihanangiriza Yowabu na Abishayi na Itayi ati kubwanjye murangenzereze neza uwo muhungu Abusalomu. Kandi abantu bose bumva uko umwami yihanangirije abagaba bose ibya Abusalomu. Nuko abantu bajya kurwanira n'Abisirayeli ku gasozi, urugamba rusakiranira mu ishyamba rya Efurayimu. Abisirayeli banesherezwa n'abagaragu ba Dawidi, maze uwo munsi yapfa abantu inzovu 2. Kuko intambara yari yasandaye muri icyo gihugu cyose, uwo munsi ijuru ryica abantu benshi kuruta abishwe n'inkota. Hanyuma Abusalomu ahubirana n'abagaragu ba Dawidi, kandi yari ku nyumbu ye.
maze inyumbu ye imunyurana munsi y'amashami y'impatanwa y'umwera w'ingara, umutwe we ufatwa n'amashami yawo, ahera mu kirere hagati y'ijuru n'isi. Inyumbu ye yari imuhetse irakomeza iragenda. Maze umugabo aramubona abibwira Yowabu ati, nabonye Abusalomu anagana ku mwera. Yowabu abaza nyiri kumubwira ati, dorere umubonye niki cyatumye utamusogotera ukamutura hasi, ko mba nkugororeye ibice by'ifeza 10 n'umushumi? Uwo mugabo asubiza Yowabu ati, naho nagororerwa ibice by'ifeza 1000, sinakwemera kurambura ukuboko kwanjye ku mwana w'umwami, kuko twumvise umwami akwihanagirizanya na Abishayi na Itayi ati, mwirinde hatagira ukora kuri uwo muhungu Abusalomu. None iyaba nabigenje ukundi ngakoberanya ubugingo bwe, kandi nta jambo umwami ahishwa, wehoho wajyaga kubyigurutsa. Yowabu aravuga ati, simbasha gushogoranya nawe nnyo. Ajyana imyambi 3 ayitikura Abusalomu mu mutima akiri muzima, aho yari ari mu mwera. Maze abangu 10 b'abanyantwaro za Yowabu bagota Abusalomu baramusogota arapfa. Yowabu aherako avuza ikondera, ingabo zirahindukira zirorera gukurikira Abisiraheli kuko Yowabu yazigwishije. Nuko bajyana Abusalomu bamujugunya mu bushya bunini bwo mu ijuri, bamurundaho ikirundo cy'amabuye kinini cyane. Maze Abisiraheli bose barahunga, umuntu wese ajya mu ihema rye. Kandi Abusalomu akiri muzima yari yajyanye inkingi ayishinga mu gikombe cy'umwami, kuko yari yaravuze ati, nta mwana w'umuhungu mfite ngo bazamunyibukireho izina ryanjye, niko kwitirira iyo nkingi izina rye. Nuko yitwa inkingi y'urwibutso rwa Abusalomu na bugingo n'ubu. Umurongo wa 19 ku gice cya 18 avuga ngo babikira umwami ko Abusalomu yapfuye. Ahimasi mwene Sadoki aravuga ati, reka niruke mbwire umwami amacumu y'uko Uwiteka yamuhore inzigo y'abanzi be. Yowabu aramubwira ati, ntujya kuvuga amacumu uyu munsi, uzaba uyavuga ubundi, ariko uyu munsi nturi buyavuge, kuko umwana w'umwami yapfuye. Yowabu abwira umukushi ati, hoshi genda ubwire umwami ibyo wabonye. Nuko umukushi aca bugufi imbere ya Yowabu ariruka. Ahimasi mwene Sadoki arongera abwira Yowabu ati, ntacyo bitwaye, ndakwingiza reka mpe kugenda nkurikire uwo mukushi. Yowabu ati, urirukankanwa n'iki mwana wanjye, ko uzi ko utazahemberwa izo nkuru? Undi ati, ntacyo bitwaye, mvuye kugenda. Yowabu ati, irukanka. Nuko Ahimasi arirukanka aciye y'ikigarama yose anyura ku mukushi. Kandi Dawidi yari yicaye hagati y'amarembo abiri, maze umurinzi yurira hejuru y'irembo ateganye n'ike z'amabuye, arambura amaso abona umuntu wiruka ari wenyine. Umurinzi ashyira hejuru abibwira umwami. Umwami aravuga ati, uri ari wenyine, hari inkuru aje kubara, nuko azayihuta agera hafi. Maze umurinzi abona undi mugabo wiruka. Umurinzi ahamagara umukumirizi ati, dore undi mugabo wiruka ari wenyine. Umwami aravuga ati, nawazanye indi nkuru. Umurinzi aravuga ati, ngira ngo imyirukire y'uwa mbere isa n'iya Ahimasi mwene Sadoki. Umwami aravuga ati, ni umugabo mwiza kandi azanye inkuru nziza. Ahimasi ashyira hejuru abwira umwami ati, byose byabaye byiza. Nuko yikubita hasi imbere y'umwami yubamye. Aravuga ati, Uwiteka Imana yawe ihimbazwe, yakugabije abantu bari bahagurukirije amaboko yabo ku mwami databuja. Umwami aramusubiza ati, wa muhungu wa Abusalomu ni amahoro? Ahimasi aramusubiza ati, ubwo Yowabu yatumaga umugaragu w'umwami, umugaragu wawe narebaga abantu bacitsemo igikuba, ariko sinamenya ibyo ari byo. Umwami aramubwira ati, tambuka uhagarare hano. Nuko aratambuka arihagararira. Umukushi araza aravuga ati, ndi kabara nkuru z'umwami databuja, kuko uyu munsi Uwiteka yaguhoreye inzigo kuri babandi baguhagurukiye bose. Umwami abaza umukushi ati, wa muhungu wa Abusalomu ni amahoro? Umukushi aramusubiza ati, abanzi b'umwami databuja n'abantu bose bahagurukiye kukugira nabi, barakaba uko uwo muhungu yabaye. Igice cya 19. Umwami abyumvise arasubirwa cyane, yurira mu nzu yo hejuru y'irembo arira. Nuko akigenda agenda avuga atya ati, ye baba we, mwana wanjye Abusalomu, mwana wanjye Abusalomu we, yaba ari jye wapfuye mu cyimbo cyawe. Abusalomu mwana wanjye. Dawidi ni urugero rwiza, yari afite umutima udasanzwe.
umuhungu we Abusalomu yari yapfuye twabibonye, ariko aramuririra aragati yabaga mu kimbo cyawe ari jye wapfuye. Kandi ko abibonye neza ko Abusalomu yashaka kwica se, yashaka kumuzungura, yashaka kuba umwami mu kimbo cye, we nta mpuhwe yari afitiye se. Icyo yifuzaga ni uko yavaho hanyuma akamusimbura akaba ari we uba umwami. Ariko Dawidi ibyo byose ntiyabirebye, yaririye umwana we, yagize agahinda ko kumva ko umwana we yapfuye. Tugiye rero kurekera hano uyu munsi, tuzakomeza ejo turangiza igitabo cya Samweli, tuzahita dutangira igitabo cya mbere cy'abami. Imana ikomeze kubagirira neza aho muri hose, naho ubutaha.